Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Uwineza Valence, nkaba ndi bufashe mu kuyobora gahunda y'uyu munsi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, bayobozi mwese muteraniye hano, hagiye kubera umuhango wo kwakira indahiro z'abayobozi bashya bashyizweho. Nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, mu ngingo yaryo y'118 ivuga irahira ry'abagize guverinoma, nyakubahwa Perezida wa Repubulika mugiye kwakira indahiro za Retired General Kabarebe James, umunyamabanga wa leta ushinzwe ubutwererane bw'akarere muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, na Bwana Gatare Francis, umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere RDB, akaba n'umwe mu bagize guverinoma. Harabanza Retired General Kabarebe James, umunyamabanga wa leta ushinzwe ubutwererane bw'akarere muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, aregera imbere afate ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso, azamuka ukuboko kw'iburyo avuge indahiro. Jyewe Retired General Kabarebe James, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, n'intatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko, n'intatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo, Imana ibimfashemo. Harakurikira Bwana Gatare Francis, umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere RDB, akaba n'umwe mu bagize guverinoma, aregera imbere afate ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso, azamuka ukuboko kw'iburyo avuge indahiro. Jyewe Gatare Francis, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira umwe bw'abanyarwanda, ko nzaharanira umwe bw'abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, n'intatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko, n'intatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo, Imana ibimfashemo. Murakoze. Twagira ngo dusabe abayobozi bamaze kurahira gushyira umukono ku ndahiro. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu kibaro cyanyu twabasaba ko mwageza ku bari hano ndetse n'abakurikiye umuhango hirya no hino, ijambo mwaduteguriye uyu munsi. Murakoze. Abanyacyubahiro,
inzego nkuru bayobowe inzego nkuru z'igihugu cyacu bandi abanyacyubahiro muri hano minisitiri abadepite abayobozi inzego zitandukanye z'umutekano n'izindi n'abadukurikiye nishimiye kwakira indahiro abayobozi batugejejeho n'umuhango usanzwe ariko ngira ngo ubufite n'ibyo ugamije kutwibutsa mu nshingano abayobozi baba bafitiye abo bayobora ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange. Ntabwo ari indahiro rero gusa, indahiro yo ni ikimenyetso kijyana n'ubushake no gushaka gukorera igihugu. Urumva rero ko bitatangirira ku ndahiro ngo birangirire aho, bitangirira ku ndahiro ariko akazi kanini kari inyuma y'indahiro. Niba abantu ibyo bakora bijyana n'ibyo baba barahiye cyangwa bihaye nk'inshingano. Ntabwo umuntu yabura guhora yibutsa buri gihe inshingano kuri twe abayobozi. Ntabwo ari abayobozi gusa muri rusange, ni abayobozi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda gifite amateka yacyo, umwihariko wacyo, imiterere y'igihugu, aho tukivana n'aho tukiganisha, biri mu ntego twese tuba twarihaye kandi twaremeye guharanira. Ngira ngo buri wese uri hano arakurikira, ntabwo dukurikira ibyo mu gihugu gusa, dukurikira n'ibyo hanze, byaba abaturanyi, byaba intara ya Afurika, byaba isi yose. Dufite umwihariko, ibibazo byacu tugomba gukemura nk'ibibazo byacu. Ariko dufite n'ibibazo bituruka noneho no hanze y'u Rwanda, bimwe biba atari ibibazo byacu ngo nitwe twabiteye cyangwa nitwe tugomba guhangana nabyo, ariko bitugiraho ingaruka ibyo ari byo byose. Iyo ukemura rero ibibazo by'igihugu by'umwihariko, ntushobora kubikemura udatekereza n'ibindi bibazo igihugu gihora nabyo bituruka aho hanze. Byose uba ubitekereza, niyo atari ibibazo bindi bihungabanya umutekano cyangwa imibereho y'abantu kundi, hari n'ibibazo bisanzwe byo bitari muri icyo cyiciro cya mbere navugaga. Niba ari iby'ubukungu, hari igice cy'ubukungu bwacu bugomba kugenda neza kubera ko dukora neza. Waba utakoze neza, abandi bakoze neza, ubwo ibyawe bigata igiciro cyangwa ntibiguhe inyungu uri kwiye kubuvanamo. Ibyo ni ibijyanye na competition. Competition iyo ntabwo nibwira ko ari ibibazo n'ubuzima busanzwe ukuntu
ubuziranenge bw'ibintu dukora byajya ku masoko bikahangana n'ibindi ibyawe bizajya imbere bitewe n'ukuntu ukora cyangwa se bizajya inyuma uburiremo nabyo bitewe n'imbaraga babishyizemo cyangwa n'ibyokora ibyo ni ubuzima busanzwe niyo mpamvu bidusaba nanone nk'u Rwanda gukora ndetse rimwe na rimwe tugakora ku buryo budasanzwe kugira ngo tugere hariya hanze ibyo ukora bishobore kugira umwanya bikwiriye bitazaburiramo ugatahira ubusa batahana ubusa cyangwa kuko nicyo ibyo bigira ingaruka nini ndetse utamenye naho ziturutse ngo naho ngaho ugahora wibaza impamvu ariko kandi ari ubuzima busanzwe ariho bituruka icyo ni igice kimwe igice kindi ni ikijyanye na politiki politiki ikomokaho ibintu byinshi ibijyanye n'umutekano umutekano wawe ushobora guhungabana kubera politiki z'abandi ntabwo ari umutekano gusa n'abantu n'ibibazo bindi by'imibereho